Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 20 z'ukwezi kwa kane umwaka ni 2024. Nkuko bisanzwe iyo twadutse tumanuka tujya mu karere k'ibiyaga bigari, ibyo tujya twita muri jewo politike, turebe uko ibintu bihagaze, tuze guhita rwose twambuka tujye mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko mbere yuko tujya mu burasirazuba bwa Kongo, reka dutangirire i Kigali turebe amakuru yaranze icyumweru cyashize. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inkuru yabaye kimomo kandi abantu mwese mwakurikiranye ni inkuru yaje gusohoka mu kinyamakuru cya The Guardian, akaba ari ikinyamakuru cyandikirwa mu Bwongereza, aho barimo bibaza bati umuntu bita Paul Kagame afata umuryango we akubita mu ndege bigira mu Bwongereza kureba umupira wa Arsenal na Bayern Munich, asiga Abanyarwanda bo barimo bafatwa bazirwa ko ngo barebye umupira mu cyunamo, noneho ahubwo abagera ku 140 bakaba bafunzwe barafashwe na polisi, ariko mu gihe ubwo harangizaga kwizihiza ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe Abatutsi, hakaba haraje kujya gutya hakaboneka umuntu wita Paul Kagame rwose, n'iryo joro akifatira indege agahita yifatira n'abana be rwose agakubita mu ndege bakigira mu Bwongereza kwirebera umupira. Banyarwanda, iki ni ikintu gikomeye cyane, aho kino kinyamakuru cy'Ubwongereza cyandikirwa mu Bwongereza The Guardian cyarimo kibaza kiti mu kwibuka imyaka 30 ishize jenoside n'ubundi bwicanyi bwakorewe Abanyarwanda bibaye, umuntu bita Paul Kagame asize Abanyarwanda bibuka babuze abandi kureba umupira, ariko we yicaye muri stade arimo arareba Arsenal irimo ye ihangana niyo bita Bayern Munich. Akaba ari ikibazo cyaje kuba gikomeye cyane, aho Abongereza barimo bibaza bati se bishoboka gute ko umugabo ashobora gusiga bene igihugu bababujije kureba umupira, we iryo joro agahita afata indege akajya kureba umupira. Nibyo biba bibereka ko mu by'ukuri bya bintu tujya tuvuga ngo bya jenoside, umuntu bita Paul Kagame na Kirik bari kumwe ni iturufu cyangwa ni ikintu bifashije kugira ngo yifatire ubutegetsi babigizemo n'uruhare, kuko twese tubizi ko watangije jenoside ari Paul Kagame, nk'uko umuntu bita Kayumba Nyamwasa yabivuze cyane akavuga ati iyo ujugunye igishirira mu kenye wumye nta kindi uba witeguye uretse ko umusozi wose waka ishyamba rigaca. Ibyo byo katugira tubikwereka ko mu by'ukuri bari abagabo ibyo baba bakora ngo barimo baribuka abajije jenoside bihita bikwereka ko bo rwose ni igicuruzwa bikoreshereza bo mu nyungu zabo, kubera yuko yaza kuba ari umuntu ufite ku mutima abacikacumu ntagashobora gutinyuka gufata indege rutema ikirere kubitema abana be azamuke yigire mu Bwongereza kureba umupira asize abandi barimo bibuka ndetse abujije n'abandi kureba umupira. Banyarwanda, iki ni ikintu bose bakomeye kugenda bibazaho umanuka muri icyo kinyamakuru cya The Guardian avuga bati bishoboka gute ko mu gihugu tuzi ko igihe cyo kwibuka iyo kigeze activities zihagarara, nta byo kwishimisha, nta miziki, nta biki, ariko tukaba twabonye umugabo we yibereye muri stade yibereye umupira, ati ibi ngibi bishoboka gute? Kandi Abanyarwanda, ibyo tukamubonye ko ayo aba ari amafaranga y'Abanyarwanda, nta no kwihangana icyumweru cyangwa bibiri ngo ikintu munsi iminsi yagenewe ikintu mirangire, we rwose ati njyewe ntabwo nasiba umupira wa Arsenal ikipe yanjye mpereza za miliyari na za Bayern Munich mpereza za miliyari nyinshi cyane ngo nuko ari abacikacumu barimo kwibuka jenoside. Aho bifatira indege yigira kwirebera umupira ubwo abacikacumu baba bari aho ngaho bavuga bati urabona rwose ni iki, ariko twese turabizi ko ari ukubabeshya. Ibi bikaba byaje no kugaragara yuko twaje kubona indi foto imwe yaturutse i Kigali yagaragazaga ko mu gutegura kwibuka 30 hakoreshejwe amafaranga agera kuri miliyoni 50 z'idolari, mu gihe ariko herekanwa andi mafoto y'amazu y'abacikacumu amaze imyaka 25 cyangwa hafi 20 zikaba zitangiye kugenda zibagwaho. Aho bavuga bati bishoboka gute ko wategura umunsi nkuriya utabanje gutangirira kuri bariya bacikacumu, kuko tureba amazu mu by'ukuri ubirebye biteye isoni biteye n'agahinda, kuko inzu zirimo zirabagwaho, ariko umuntu bita Paul Kagame we kikwereka ko ari igicuruzwa kiwe, ariyo mpamvu ubona buri munsi akantu bita jenoside baba bakagwandirira cyane rwose ngo ugire ngo ni izindi mpuhwe n'undi mutima, ahubwo bo ni igicuruzwa biboneye. Ntabwo ushobora kujya gutegura umunsi mukuru wa miliyari 50 z'amanyarwanda
mu gihe hari abacika cumu hariya za Ntarama hariya mu Bugesera inzu zirimo kugwaho. Ibintu ubona ko byitirirwa ko ari iminsi yo kwibuka yo gufata mu mugongo abacika cumu, ariko umuntu bita Paul Kagame we agahita azibyaza inyungu za politike, aho ubona rwose ko ibyo aba yakoze byose ari ukumasika cyangwa gushyiraho irido mu maso y'abacika cumu. Nibyo baragiye babyibutse hariya muri arena miliyoni 50 z'idolari. Ubwo birumvikana ni bande babo babonye rya soko ryo kubitegura? Ni muryango we n'ubundi ubitegura, kandi bikava muri budget y'igihugu. Banyarwanda, iki kintu mucyumve neza. Mu gutegura umunsi mukuru nk'uriya, impamvu bizamuka bikagira bagashaka ibintu binini cyane bikazamuka bikagira muri miliyoni 50, ni uko abategura uriya munsi ari umuryango wiwe n'inshuti ze zibitegura, bakaryama izo za miliyari, aho kugira ngo ya mafaranga nka miliyoni 50 z'amadolari, aho turimo turavuga hafi miliyoni, turimo turavuga miliyari 50, tuvuga miliyari 50, ayo ni amafaranga menshi cyane yakagombye mu gukoreshwa asa na ziriya nzu z'abacika cumu zirimo kubagwaho. Hari umuntu wakoze komparizo atwereka ukuntu bari bameze muri arena n'ibyo miliyoni 50 z'idolari zakoreshejwemo, bagatwereka n'andi mazu menshi cyane arimo kugenda asenyuka, aho tubona ko inzu zisigaye ari ibyondo, agacanga kaba karavuyeho. Ukavuga uti izo miliyari 50 kuki zitaba zakoreshejwe mu kubakira no gusana amazu y'abariya abacika cumu? Bikunyereka ko mu by'ukuri kuri Paul Kagame ikintu bita jenoside ni akabando yifashishije kamugeza ku butegetsi, kandi abiza abishaka. Kubera ko twatangiye no kubona ko muri cya gihe ubwo jenoside ngo Kagame yatangizaga, byumvikana hano indege ya Habyarimana yabikoze abiza abishaka azi n'ikizavamo, cyane cyane ko umuntu bita Tito Rutaremara yatubwiye ati mu nterahamwe twari twaracometsemo benshi cyane muri za PSD muri za MDR, bigaragaza ko barya abantu mwanyaga mubona barwana bica batega amabombe bagira gute mu mabisi n'ibiki za Kimisagara zahe muri za gare iriya FPR mwabonaga muri za ntaramye mwarimo umuntu azitemagura abantu hariya za Saint Famille n'iki hari harimo bariya abantu muri FPR aho bitaga bari baje muri Kigali biyita ngo ni abatekinisiye ni batayudo ni amayinite bari barateguye bayatoza aza yitwa ngo ni abatekinisiye. Ariho wasangaga benshi baza bakaba mu baboyi, bakaba mu bayede, bakaba mu basudira, bakaba mu bakora ubuzamu, bakaba mu bakora amagari, hanose bari mu bintu byose. Ariko muri cya gihe icyo nabonaga ko mu ntera hamwe nyinshi cyane abonagamo abantu batazwi, mu bicaga abantu harimo intera, harimo abavuye muri FPR, hari n'abajya bavuga ko umuntu bita uriya Gasana Rurayi nawe ngo ari muri ntera hamwe nawe yambaraga amakodereti akizirika kuri ziriya bisi. Kandi koko nyuma y'intambara twaje kuyibona hari Saint Famille, ndibuka ubwo twari duhari turimo tumwe ikirahure nyuma y'intambara gakeya, umuntu bita Kiyago baramufashe, abaturage bari Saint Famille batuye umuntu turamuzi yishe abantu hano yemo yica abantu muri jenoside mu kanya nk'ako guhumbya tuna military police iraje amutwara. Bigaragara ko uwo kapiteni Kiyago yari FPR yasigaye ba FPR babandi boherejwe muri ba batekinisiye yishe abantu bari za Saint Famille. Kiyago uyu munsi sinzi yahabarizwa nipeta agezeho ntabwo ndiza, ariko abantu babaye muri FPR baramuzi kapiteni Kiyago. Icyo gihe yari kapiteni Kiyago icyo gihe, nyuma ya jenoside gakeya abaturage baramufasha hariya Saint Famille ati ntabwo aducika yarimo yica abantu ari kuri bariyeri. Tukibona tubona militari iraje barateruye bamuvana mu maboko mu nzara z'abaturage baramutwara. Ubwo ni urugero munsi nzajya mbaha ko mu bantu mwabonye bica abantu bica abatutsi muri cya gihe hari harimo n'abatumwe na Kagame muri kuwo kapiteni Kiyago, ni ikimenyetso kigaragaza ko FPR iri mu bateguye buriya bwicanyi, nk'uko bavuga ko n'abariya ba Gasana Rurayi bari bari mu ntera hamwe. Bajya bavuga umuntu bita uriya muterezi w'ibindi nawe bita ngo ni bavuga ko ari umukadu ukomeye cyane mu bantu bari barimo bica abantu za Bugesera, hano haguye ababyeyi ba Karasira imam baguye hari Bugesera bari barokotse, mama we na papa wiwe biciwe hari Bugesera bishwe na FPR. Ingabo zasohotse muri CNDC zose zishe kwa Rando
ninde bishe gatabazi CFPR mu kuryanishamo amashyaka banyarwanda. Ibi ni ibintu tuba tubereka ko izi genocide tanke tutarame twe turabiza impamvu babikoze. Genocide yatangijwe na Paul Kagame utarashaka ko banatabara. Ndebo Clinton aza mwabonye ko State Department ya Amerika yasohoye amabanga amwe yari abitswe mu bubiko bwa Clinton mu mapaje y'impapuro mfite birerekana ko Kagame nabo bari bafatanyije banze ko batabara kubera ko icyo bishakiraga ni ubutegetsi. Nasobanura uti ko mu nterahamwe hari harimo abasirikare ba FPR bari barinjijwemo abakorimi bari bavuga ko barengaga 300,000 muri za ntamwe wabonaga zibaranta zitema abantu. Urugero Kapiteni Kiyago uzampakanya azavuge ko Kapiteni Kiyago atigeze aba mu gisirikare cya RPF tari kuri bariyeri hariya Sainte Famille barangiza bakaza kumasuka no gukina ku mubyimba abacikacumu. Ese ubundi wakubwiyehoga amakunda abacikacumu ni ninde ubamaze ntago ari we arimo arategura ibintu bya miliyari 50 z'amanyarwanda mu gihe amazu mu bacikacumu hariya mu Bugesera za Nyamata inzu zirimo kubasenyukiraho yarangiza agafata indege agatwika amafaranga ya rubanda kwese kuko tubizi ko ziriya ndege zishyurwa n'imisoro ya rubanda yarangiza akajya kwera umupira abandiye mu bunama acikacumu ntacyo taberetse. Umunsi yababwiye ngo santima zanyu muzishyire mu kabati wabishyira no gute ko waziye abacikacumu ari wowe ubica ubamaze bahuze bakabira bishwe n'abandi ntago ari FPR. Andre Kagwa yishwe nani ntago ari FPR. Umuntu bita Rwigara yishwe nani ntago ari FPR. Rwabukamba yishwe nani ntago ari FPR. Gashagaza yishwe nani ntago ari FPR. Kayitare yishwe nani ntago ari FPR. Kizito yishwe nani ntago ari FPR. Mabwe Kasira afunzwe nani ntago ari FPR. Idamanya afunzwe ntago ari FPR. Ibintu tubona ko tubwira abanyarwanda ko ibintu bikomeye mugomba abantu bagomba guhaguruka bakamenya yuko iriya kiringi mashini nta santime igira kandi nta n'ubwoko igira. Kiringi mashini kireba ni ibiyifasha kuguma ku butegetsi ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Mwabonye ko ejo bundi hari ikiganiro nabonye cy'umuntu umwe wakoze ubitaga Gerard Gahima muzi ko mu bagiye gutanga za mpapuro muri New York muri UN kugira ngo batatabara batanga intangamara ko ntihagire utabara bazabarasana nabo barimo kurwana nabo. Ugahima nawe mu bayisinyari arimo ubundi yasobanuye ati muri FPR twaba dufite gahunda ko tugomba gufata ubutegetsi tukavanaho ubutegetsi mu kiguzi icyo ari cyo cyose. Voilà nibyo byabaye bahanura indege babizi kandi babishaka barangije no gucomeka abatekinisiye mu ntera hamwe mu PSD no ba MDR bose aribo barya bose mwabonaga ba provokaga ubwicanyi bukomeye bica bashyira no ku mihanda bagira gute kubera ko bari bafite gahunda runaka. Niyo mpamvu iyo tuvuze ngo iyi jenoside yo mu Rwanda yateguwe ishyirwa mu bikorwa n'umuntu bita Paul Kagame nta kintu tuba twibesheho. Ese abanyarwanda mwari muzi yuko ziriya nterahamwe zishinzwe zashinzwe n'umuntu bita Kajuga. Kajuga ni nde? Ni murumuna w'umugabo wari mushuti wa muka Kagame. Abazi husturi wari ufite uruganda rwa Sorimex ndakeka rwakoraga Colgate wari ufite umugore w'umuzungu. Urumva rero ko nimba husturi yari ari mushuti wa muka Kagame ari nawe wamujyanye Nairobi bakajyana mu nabo bashinze interahamwe mu Rwanda Kajuga, urumva ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi zirya ntamwe mwabonaga zibalansingaga hari harimo abari ku isiri na FPR bari baracometsemo
kandi kuko muri za 93 ngaho twabonye president w'interahamwe yandikira MRN ati mu ntahamwe turimo turonamo abantu badasanzwe tutazi aho ngaho bavuga ni abatekinisiye ba FPR bari barajemo hari abantu mu gukora ibintu tutazi tubajya mu masegiteri za Kicukiro twajya za Kacyiru twajya za Nyamirambo twajya zahe tukabonamo abantu biyitirira interahamwe ariko ntitumenye aho bava niyo berekeza ako batari benaga harabarangizaga nimugoroba bakajya gutaha hari ya muri sende hari abagasana rurayi abari bari bamenyereye birwaga batembera za Kabeza hari ya Remera hari ya barangiza bagataha sende ibyo muzarebe iyo retre nayo irahari aho perezida w'interahamwe yandi aho abayobozi b'interahamwe bandikiye umukuru wa MND ati dufite ikibazo kimo tubona abantu binjiye mu ntambwe batwinjiriye ariko bari bukore ibikorwa bigaragara ko barimo bakoreshwa n'umwanzi ibyo byarabaye iyo retre yandikiwe ibukuru muri MND irahari abayobozi b'interahamwe bavuga bati dufite impungenge ko mu ntambwe twaziwemo turimo turabonamo rezerima zikore ibikorwa bitandukanye na gahunda zacu bigaragara neza ko bashaka kutwanduruza isura cyangwa bafite izindi gahunda zindi kuko byaragaragaye cyane ko mu bwicanyi bwabaye nk'uko Tito Rutayimera yabivuze ati mu twari twarinjije abantu bacu benshi mu ntambwe ati uburyo twabonaga bari mu mabisi bibalansinga bamwe muri bo twari tubaza makanye najye kureba interview y'umuntu bita Tito Rutayimera kuri Radio Rwanda ubwo umunyamakuru yamubazaga ati noneho nawe ushaka kumbwira ko namwe mwakoraga ati kandi twarakoraga ati burya mu ntambwe mwabonaga zicunga ku mabisi bamwe twabaga tubaza ni bakiyago bari yabavuga ari naho nshingiye mvuga ko ino jenoside yateguwe igashyirwa mu bikorwa igatangizwa n'umuntu bita Paul Kagame abandi bo bagakurikira bakagwa mu mutego w'ibintu batateguye niko bimeze ntabwo bizahinduka kuko UN abanyamerika basohoye ariya mabanga y'inzandiko yari mu bubiko bwa Clinton tuzibitseho turimo turabisoma tukabireba paragraphe uburyo batashaga umuntu uwo ari we bimwe FPR Kagame n'abesha ngo komite international ntabwo yaje gutabara Kagame na FPR nibo banze ko batabarwa nibo banze ko batabarwa kuko ntabwo bashaga umuntu ubajyamo hagati kubera ko bashaka gufata ubutegetsi ku kiguzi icyo ari cyo cyose bigaragara ko mu ntambwe zicaga hari harimo na basirikare ba FPR bigaragara ko rero wabiteguye agatangiza iriya jenoside amubita Paul Kagame wagize icyo gikorwa cyo gucomekamo abicanyi gucomekamo escadro de la mort mu nterahamwe bakora kugira ngo leta igire icyasha noneho bo baprofite kandi niko byaje kugenda banyarwanda ibingibi ntimugatinye kubivuga niko biri ubu dufite evidence ziragaragara evidence zirahari dutangiye kubibona byasohotse turabifite Kagame yanze ko komite international itaba ku byo yari yakoze yari abizi Tito Rutayimera ati mu ntambwe mu PSD mu MDR twari twoherejemo abantu bacu bose twabaga tubareba iyo babaga barimo barwana kwereka ko ibi ni umukino wakinwe ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere bibaye ibi twarabibonye ubwo Museveni yashakaga kujya gufata ubutegetsi hari kwa Obote nizo strategi bakoresheje ubwo bariya abantu bo muri za Ruwero cyane cyane abanyarwanda n'andi moko bari batuye muri Ruwero yari yaranze kuyoboka iriya ntambara ba Museveni ikintu bakoze baragiye bakajya bajya Ruwero bakambara imyenda y'abasirikare ba Obote bakajya kwica abaturage none barangiza bo bakabwira bati ntimubona ko ingabo za Obote zibamereye nabi mushatse mwatuyoboka abaturage babonye ko ibyitwa ingabo za Obote zirimo kubamara nuko binjiye mu ntambara za Museveni ariko ntabwo abaga ari Obote ni bari aba Museveni nabariya ba Kagame duko bari mu ntambara zimwe kuko sisiteme yakoresheje bari aba Museveni na ba Kagame bariya ubwo bari babonye ko mu majyaruguru ya Kampala abazi za Ruweru uri muzamuka ujya mu majyaruguru ya Uganda ya Kampala bari baranze kuyoboka baranze kohereza abana babo no gutanga imisanzu kugira ngo Museveni agumye kurwana izo strategi baje gufata rero zo kujya bambara imyenda ya
Obote bakajya Rubero bakica abantu, noneho hakaza propaganda ko ingabo za Obote zamaze abaturage, noneho abaturage bakarakara mu kurakara bakohereza abana babo n'amafaranga kwa Museveni. Ibyo ni byo na Kagame yakoze muri Kigali hariya, abantu Habyarimana baracanganyirwa, ntabwo Ahimanyanga bari bayazi. Muri zijya nteramwe mwabonaga zicaga abantu harimo awita bari baraje bitwa abatekinisiye, kandi gahunda zabo kwari kugira ngo bangize isura y'igihugu, bangize isura y'interahamwe, bangize isura y'igisirikare cy'u Rwanda. Kuko exactement biriya mubona nibyo niyo strategy Museveni na ba Kagame bariya bakoresheje barwanya igisirikare cya Obote, cyane cyane muri za Rwero aho abaturage batuye bari baranze kwibuka intambara za Museveni. Noneho bagakoresha iyo strategy yo kwambara imyenda ya Obote bakagenda bakica abaturage, noneho bakaza kubabwira bati mwe abaturage mwatuyobotse tukikiza n'umwanzi. Ibyo kwa Kagame ibyo yakoresheje no mu Rwanda bikwereka ko genocide yateguwe ikanatangizwa mu bita Paul Kagame wari ufite irari ryo kwifatira ubutegetsi. Icyo ni ko bimeze, kandi koko mu nzandiko mbona zazibitse mu biko bwa Clinton biragaragara neza ko Kagame gahunda yari afite kwari gufata ubutegetsi ku kiguzi icyari cyo cyose atitaye ku bizapfa n'ibizakira. Gahima ikibazo kivuze mu kiganiro yakoze, Gahima impamvu tumugarukaho, tufite amahirwe kubera ko aracyariho, we akaba ashobora kuvuga kubera ko Dusaidi bajyanye, kuko n'abagabo babiri bagiyeyo yari Gahima Gerard na Dusaidi. Ako Dusaidi we yarapfuye, ako Gahima we aracyahaye, tugize amahirwe. We abivuga ko ati twebwe muri FPR twebwe na Kagame gahunda twaye dufite kwari gufata ubutegetsi ku kiguzi icyari cyo cyose batitaye ku bipfa n'ibikira. Banyarwanda, Banyarwandakazi, iki kiganiro nkikoze ndakaye, kandi nkikoze nshaka kubereka ko uwo muntu uwo babwira ngo yahagaritse genocide ntabwo wari guhagarika ibyo batangije. Ikindi cya kabiri, uwo muntu wirirwa aza agategura umunsi wo kwibuka, umunsi bakoreye icyo kirori, agafataho indege akigira kuri umupira muri Arsenal, abereka ko we genocide yayigize akabando kazamufasha gutinda ku butegetsi. Nibyo kuba batekerezaho ntabyo afite, kuko yaza kubatekerezaho ntabwo yapfushije ubusa amafaranga nkariya miliyoni 50 z'idolari, miliyari 50 z'amanyarwanda, aho kugira ngo wubakire bariya bacika cumu inzu zirimo kugwaho twaraziberetse mwarazibonye, aho gukaba wayapfusha ubusa mu gihe cy'umunsi umwe, ako kubera ko babandi bategura bya birori niwe n'umuryango we n'inshuti ze yama miliyari n'ubundi ajya mu mifuka yabo babacika cumu nyakujya inzu zibavira zibagwaho. Ibyo tugomba kuvuga, ndabizi ko biryana mu matwi, ariko mugomba kubyumva, kuko wigize mucunguzi wacika cumu niwe wabajombye mu macumu, kuko yabikoze abiza abishaka. Kuno mwizo nterahamwe hari harimo abo yoherejemo, ari nababwiye mu rugero rwa ba Kapiteni Kiyago, nkabwira mu rugero rwa bariya Gasana Rurayi, bariya bose bari mu nterahamwe kandi bose baricaga. Banyarwanda, Banyarwandakazi, hano nari mpatinzemo cyane kugira ngo byumvikane cyane, kandi ndabizi ko ni amagambo aryana mu matwi, kuko bariya bagabo baba barira ayingona. Iyo mubona Kagame aba yiriza bariya n'ayingona, ibyo bajya bakubwira kurira ayingona. Mureke rero dusimbuke tujye mu burasirazuba bwa Congo, aho intambara zikomeye. Twakomeje tubabwira ko aya mezi twinjiyemo, nababwira ko kuva ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatatu byari ibihe bidasanzwe, bitangiye kugenda babyigaragaza offensive za FARDC ndetse na coalition n'abazalendo bafatanyije, birimo kugenda byigaragaza cyane. Kagame amaze amezi agera kuri atandatu arwana no gufata sake yabaye sake, genda urushaho kumuhenda cyane, iramukostinga bya cyane, kuko aba RDF bamaze kugwa hariya ni benshi cyane. Ntureba abakoronera, abamajura, abakapitene, abariyoto n'abasirikare bo hasi bo ntabwo twirirwa tuvuga. Iyi ntambara amezi atandatu yo kugira ngo ariko yavanamo ikintu bita sake, noneho babe goma bayishyize rwose mu kato, bayitegeka ikigomba gukora.
ikaba ari intambara akomeje kugenda imuhenda, ariko bikaba bimaze kugenda bihindura isura cyane. Aho mu byumweru bishize dukomeje kugenda tubona ko RDF M23 barimo kugenda bakubitwa inkoni z'imfunira, bagenda bakubitwa basa n'abagenda basubira inyuma, bikaba ari intambara akomeje kugenda imuhenda. Rero cyane cyane ko nko kuri axe ya Minova, aho tukaba tureba za shasha hari ku bintu biba bihagaze, bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane. Hari ingabo z'abahungu, hari abazalendo bakomeza kugenda batanga isomo rikomeye cyane kuri abahungu ba RDF M23. Tukareba ahantu bita Mushaki naho tukuma kugenda tureba rwose ibintu uko bitagenda byorohera RDF M23, bagenda bakubitwa n'imbaraga zikomeye cyane. Aho twakomeje kugenda tureba ko mu misozi yari ihanamiye saki hariya, barimo kugenda banaruzinga batakaza, hakomeje kugenda hagwa abana ba Rwanda mu by'ukuri. Kandi ibyo tukaba twaragiye tubivuga, kuko ikigaragara cyo ni uko noneho za mbaraga za FARDC twababwira ko ibikoresho byinshi byaguzwe bitangiye noneho kuza ku mirongo y'urugamba, aho turimo kugenda tubona imbunda zikomeye cyane, aho dukomeza kugenda tubona wazalendo barimo bagaragara ku mirongo y'urugamba bitwaje imbunda zikomeye cyane nshyashya zitari zigize zumvikana urusaku rwazo muri kariya karere. Kwari intambara turimo kugenda tureba rero ko objectif ari Kicanga, bigaragara ko mu gihe kitarambiranye mu minsi itari myinshi cyane iriya Kicanga izaba ivuyemo, kuko ukomeje kureba uburyo RDF M23 barimo kugenda baritritinga, barimo bagenda basubizwa inyuma kandi ku kiguzi gikomeye. Ibi birimo birerekana ko mu by'ukuri imbaraga zarangije gukomera cyane, kandi birimo bigenda bitera ikibazo. Aho tugera ahantu bita muri Kibirizi kagomeje kuba Kibirizaho rwose, naho bakubiswe cyane. Tukaba twabona ko bari babakubise bavanyemo berekeza ahantu bita Kirima, ariho bamaze kubavana, kandi Kirima akaba ari hafi ya Kishishe, hahandi RDF yakoreye masakre, aho hapfuye abaturage bagera kuri 370, bikaba byarabaye ikibazo gikomeye cyane, kugeza naho UN yabishyize mu byegeranyo bizashinjwa bamwe mu bajenerali ba Kagame bari bayoboye ziriya ngabo. Hari akaba ari ikibazo kugenda tureba ko gikomeye cyane. Rero noneho kandi ibi byose tukaba tujya tubona ko ku mirongo y'urugamba ibyumweru bibiri bishize hamwe hagaragara FARDC irwana itameze nka yayindi abantu batekerezaga, hamwe hagaragara abantu bari professionnels kandi barimo barwana nta gusubira inyuma, bari muri offensive, aho turimo tubonamo za contact direct. Akaba ari ibintu rero ubona ko babagabo ba Kigali Kagame nugeze kubwira abadepite ngo Kongo ni umurambo ngo bazambuka bigendera, umuntu bita Mubaraka we ati twebwe tugenda twitembera na Rwanda yabundi tugatsinda tukagaruka twibinira insinzi. Ati insinzi ndabona bagiye kwinjira mu myaka ibiri ariko bakubitwa, ibi ni ibintu bigenda bigaragara cyane. None ariko nyuma y'ibintu bigaragaraho za Tanzania, tukabona South Africa bagamanura ibikoresho bikomeye cyane, FARDC nayo irimo kugenda izingura bimwe mu bikoresho yibitseho. Bigaragara ko aho navuganaga n'umwe mu bakoloneli bahariya bari ahantu bita Kibirizi, yambwiraga ati Francois, aba bahungu ba Paul Kagame birimo biragaragara ko nta morale bafite. Ati birambabaza cyane iyi misore, nta kinyarwanda cyinshi avuga, rero yashatse kuvuga abasore. Abarimo ambwira ati mbabazwa n'iyi misore irimo ipfa, ati nkubira imirazira iki, kandi koko urimo urareba rapport de force FARDC na koalisiyo mo bakoresha barabahungu ba Paul Kagame, uretse kuba ari abihanduza cumu, ari abarwanisha firimbi, ntabwo mu by'ukuri yari intambara bakagombye kuba barwana. Kandi ibyo turimo turabivuga noneho, aho mu minsi ishize mwari mumaze iminsi imwe bazamutse se za ndege zagiye he, za Sukhoi zagiye he, za CH4 zagiye he, izi byose tugira ngo tumenyeshe ko na cya kibunda gihanura indege kimwe kiba gifite za misile cyari cyarajyanywe mu bice by'ahantu hafi n'ahantu hitwa ku mabere y'inkumi. Aho hantu iyo mbunda bigaragara ko yashwanyagujwe, ushaka kumenya uburyo byagenze byo rwose imubimbaze, ariko icyo nakumenyesha ni uko burya bwirinzi burya bushobotse abanyamari bajyanye hariya. Abafaransa bavugaga bati dufite gihamya ko Kagame yoherejeyo ikimodoka, bya imodoka biba bipakiye za misile zo guhandura indege, cyane cyane ko Kagame yashobokeye mu guhandura indege, murabizi aheri ku ya Habyarimana.
icyo kibunda rero kikaba cyaje kuba cyashwanyaguwe nubwo Congo ntacyo yabivuze, ariko aya makuru tukaba tuyafite ko umuntu bita Paul Kagame ari mu gihombo gikomeye cyane n'amarira menshi cyane. Tukaba twaje kubona ku munsi w'ejo kuwa gatanu indege nyinshi zagarutse ku mirongo y'urugamba, aho twabonye marikoti yagira kuri atandatu doshase ya marikoteri yo kurwana, tukaba twarabonye za CH4 zigera kuri enye nazo zongiye kuba activated zageze ku mirongo y'urugamba, tukaba tubona ko na za Sukhoi nazo ziri ku rugamba, ariko ibi byose baza kubiteranya ku mbunda n'ibikoresho bindi bikomeye turimo tureba ku mirongo y'urugamba, aribyo byarimo bisunika RDF 23 n'izo ndege zitarazamo, bikaba bitwereka ko mu by'ukuri objective ari kicanga, noneho bakaba baheta babakorera ikintu cya ubu, noneho bakabasunika babagarura za tongo rucuro. Ibi byose nkeka ko ariho barimo kwerekeza ya ntambara finali, kubera yuko na hariya za kanyabayonga nabo bagomba gupushinga baza kiwanja rucuro. Ibi ni rero turimo tureba cyane ku intambara barimo bararwana mu buryo butandukanye n'abasirikare ba RDF barimo hariya. Ari naho umukoneri yambwiraga ati abahungu ba Paul Kagame bo turimo gufata amateka, ati barimo baratubwira bati FARDC yaje ntabwo ari yayindi isanzwe, ati haje abantu bafite taktiki zo kurwana, barimo barwana mu buryo butandukanye n'abo twarwanaga mu mwaka n'igice ushize. Birimo bigaragara ko rero Congo yakomeje kugenda yitegura byumvikana no gukarishya abasirikare benshi bari baragiye kwiga muri za Egypt, baragiye kwiga muri za Cambodia, bari baragiye muri za Turki ndetse no muri za Israeli, barimo batozwa n'ababirigi amadivision nabo bose bararangije, hari abatozwaga n'abanya Israeli hariya nabo izo divizio zararangije, abo bose barimo baraza, ariko ku mirongo y'urugamba barimo baragaragaza ko umusaruro uhari. Aka kanya rwose ku mukuru akaba ambwiraga ati abahungu ba Paul Kagame nta morale bafite, kandi koko urebye ukuntu basubizwa inyuma n'uburyo bamwe bagenda bakubitwamo morale ntayo wagira kuri axe zirimo ingabo z'Abarundi ho. Abarundi bakaba mu by'ukuri barimo batanga isomo rikomeye cyane, avuga bati wa mugabo wavuze ngo imari ibwa ribwa bite ko tubona ikipe ari wagadi, ibi byose kandi ugenzwa ngo abana n'abana ba Rwanda cyo ubundi mwabonye barimo bapasinga barimo babyina ku mutima banyina barimo babahobera batazi ko Kagame ari amapeta bahari kugira ngo aboheze muri Congo kujya kubifumbire. Kandi koko izi ntambara twese turabizi neza ko ari za Paul Kagame, aho ari kukiraka n'aba imperialiste kugira ngo bashobore gukoze intoki muri capitale mondiale di Corta, aho ino ntambara iherereye. Mu ibi byose ikintu giye gitangaza cyane na za propaganda zabo ni uko iyo RDF M23 irimo ikubitwa batangira kuvuga ngo FARDC na Wazalendo na koalisiyo ngo barimo gukora jenoside, niba rero ari abasirikare ba RDF na M23 bo rwose ari bimanuka, nta muntu wemerewe kubakora baribo babateye. Nyuma y'izi ntambara zose batangije tubabwira ko bazahura n'ibikomeye, bazahura n'uva gusenya, ariko bakanga kutwumva bagahitamo gutwara abana ba Rwanda, cyane cyane ko buri munsi nkumya kubabwira ngo bita Paul Kagame tipo wiyemeye gukorera abampatsi b'igihugu kugira ngo bigere ku mitungo y'Abanyafurika, ariko abandi akaba ari aho ngaho gusa bavuga ngo ni umucunguzi w'Abatutsi. Ariko ibyo byose turabizi neza ko ahubwo Abatutsi abagira ikiraro akabagira n'ibitambo byo kugira ngo we yigerere ku nyungu ekonomike e politike. Ibyo byose tukaba tubizi Abanyarwanda, Abanyarwanda kazi. Twari kwamuri kugenda rero tureba umuntu bita Minisitiri w'Ingabo Jean Pierre Bemba, aho yavuze ati tugiye gukubita bariya abagabo ku buryo bubabaje cyane, ati kwibeshya ko bazagira Congo nka Somalia cyangwa Sudani y'Amajyepfo, ati ibyo barababeshye tugiye kubereka, ati kandi bashatse bakwitonda kubera yuko ibintu birimo bihinduka. Ibi rero twari twanabibonye n'umuntu bita Faci nawe yavuze ati ibimumo mubona Kagame na RDF iwe ntacyo barabona. Erega ibintu birimo bitegurwa i Kigali barimo barahumekera mu kwankwara, abantu baraba generali mubona bo bazi bafite intelligence. Felix yavuze ati bimurimo mubona ntacyo murabona, Faca ati ntacyo murabona kuko umuzigo w'inkoni ababikiye na uzingo Kamengwa azazirindira iyo ngiyo, niyo mpamvu agumya kohereza abana ba Rwanda hanyuma ibihumbi bitatu byinjiye, we ngo agomba kujya kuzirindira kuzirwanira iyo ngiyo. Ariko ikigaragara cyo ni uko aya mahirwe agumya kumuha
nkuko tumaze iminsi tubona umuntu bita Ramaphosa arimo azunguruka hariya aho yavuye mu Rwanda akajya kureba Museveni, akava kureba Museveni akajya kureba umuntu bita Salva Kiir muri Sudani, yarangiza akaba ari Kinshasa agiye gutanga raporo finali, kandi umuntu bita Faciwe akaba aravuze ati nta mishyikirano Kagame niba atavuye muri Congo twebwe tuzamwihera igihano kizatuma atazongera no gutekereza guteza intambara cyangwa gushotora ibindi bihugu. Reka tureke Kagame. Faca ati tuzahana bariya abahungu ba Paul Kagame ku buryo batazongera gutekereza guteza intambara mu karere. Niko muzayibona, kandi uko twabapangiye intambara niko imeze. Nta muntu ushobora kuza kunyomoza uko intambara twaziberetse, niko murimo muzibona. Ubu tugeze muri phase terminal, aho umwana rya nyina ntiyumve. Mwita Paul Kagame wigize ngo ni umufizi de Dogel, bikaba bimo bimusenyukira tubireba kubera yuko mu bitafaci yavuze ati biriya mubona ntacyo Kagame arabona n'abahungu be, nidutangira noneho nibwo azabona ko ibyo yigiraga yibeshyaga. Kandi koko niko bimeze, ntabwo ushobora guteza intambara z'ibihe byose, ntabwo bishoboka. There's a time to rise, a time to fall. Kagame rero ari muri time to fall, aho ari kuri descente ya 40 degre, akaba arimo amanuka na kwa gushininga kwiwe kugenda kugwa. Kuri iyo mpamvu mwaje kubona nk'ibinyamakuru by'Abongereza za The Guardian bandika bati umugabo asiga abandi barimo bunamira baba bakigira kwibera umupira, yangiza akaza arira ingona ngo communauté internationale ngo ntabwo yadutabaye. Andre watangije iyo jenoside abizi kandi abishaka. Ibyo byose rero ibyahishwe byose bizajya ku karubanda. Banyarwanda, Nyarwandakazi, mukomeze kumenya yuko bagumya kwifatanya na Kiringi Machine nyuma y'ibi byose. Nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, Kagame na RDF dufitanye urubanza, bariya abadepite n'abasenateri batavugira rubanda ariko kaza kumbye kuba bakora, bariya bose dufitanye urubanza. Kandi nkunda kuvuga ngo bantu muri diaspora mukomeje gushyigikira no kuramya polisi za Kiringi Machine, twababwira ngo hari icyo amateka azababaza, kandi tuzababwira ngo mwabaye ibigwari. Nk'uko bisanzwe rero mwakumwe nanjye Francois Mutuyemungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira naho utaha, kandi turabakunda. Mujye mwibuka gukora subscribe ndetse like and share, kandi mukibagirwe gukora komanteri, kubera ko muri komanteri niho tuvana ibitekerezo bitandukanye n'uburyo twakomeza kubagezaho amakuru mu buryo bwimbitse. Murakoze.